Ababonye umunsi bakise The Amazing Man, bisobanuye mu kiwacu umugabo utangaje. Yeah. Sasa kuna cyo umugabo udasanzwe. Yeah. Sasa ibyo ku ruhande hari akamodoka kaje ku ruhande. Utuze ndebera filime gusa, filime ni agatangaza. Bakunze bagatwenge umunsi nabibutse. Yeah. Mwanzi w'agatwenge. Sasa ahangaha kwinjiramo muri wese asaba kuba ari afite coupe. Niyo modoka ntabwo ziraza. Yeah. Ndakumva amatama n'ijya mbere hakuno ku ruhande. Ntabwo wamenye amakuru mwana. Amakuru ikize kandi muvandi, ntabwo wamenye ko mfite ubukwe. Mfite ubukwe mwana. Afite ubukwe gusa ariko nta modoka y'ubukwe ari gutwara abageni. Ntugire ikibazo mwana. Sizenya ko nta kibazo kiza kuba cyaba. Ndabizi igihe ko wa mugabo agiye gukora mariage. Gusa aho muri modoka turayibona humura. Bimenye wowe utakubindi imodoka ntugire ikibazo. None imodoka uri kurehe mwana? Ugiye urambaza gutyo kibazo mwana kwa imodoka? Ntabwo uzi ko ni nyiri imipango. Imodoka iraboneka Siviyani. Imodoka iraboneka. Ngeze na mwana. Ntugire ikibazo. Ari hakuno ku ruhande ngashaka imodoka itwara abageni do. Ndabona hari inshuti hakuno ije hakuno, ntugire ikibazo. Imodoka rwose. Ndabona hari imodoka y'agatangaza ije. Haje hakuno kazungu do n'inkumi. Hakurya do. Dusubire mu nyuma mwana. Turasubira mu nyuma. Nzanye imodoka ya mariage. Yeah. Saa kuno ku ruhande aragaruka mu nyuma haza umukakipango umukobwa w'abana. Ahangaha kwinjira bisaba kuba muri couple. Kiza kivugisha ku mukobwa baganira kandi bataziranye. Umukobwa yabangamiwe. Bino ni agatangaza. Hayat gerçekten çok tuhaf. Ahangaha ni mu mbari turi. Pardon beyefendi, tanışıyor muyuz? Ariko wa musore ntabwo tuziranye, ntabwo nkuzi nanjye ntabwo nzi. Yapma gerçekten. Ntabwo wamenye. Pardon beyefendi, sizi gerçekten de... Ntabwo nakumenye. Aranga mu mbari mu gihanga. Ntugire ikibazo. Hayır, Türkiye'de okudum. Yanize mu kiwacu. Wihangane. Oldum yani sana karşı. Tangira kumwibira gusa ubwa mbere bahuye. Yüzüm kalmadı. Ubwa mbere bahuye baje hakuno mu mbari. Öyle mi sana? Hani ya. Yaje gushaka imodoka ya mariage. Çok benziyorsun. Belma mı? Az önce Ayla demiştiniz. Ya. Bayitariya. Ama ruh hastası işte. Izina rye bamwitariya. Nanjye umpamagare Berema. Kimutubira izina kandi bakise gisazi. Kimuhereza akamiti kuko ntabwo baziranye. N'ubwa mbere bahuye. Mbega umusore utangaje Mana nyagasani. Ayo n'umusore atarazi. Zaza ko n'ikintu cyabaye. Zakono mu mbari. Bo twamaje kubona ko papa si yuri kugira ngo sasa ashaka akamodoka. Hakuno kanagira ukabizi mu mbari nyinshi. Ye mukobwa. Yewe yewe. Kendi gözlerim. Wow. Yalnız çok harika bir mavi. Ngani mu mbari. Baje kurya yabo. Wari tukishimana se bana. Twishimane. Kanagira ukarebe ku ruhande. Ziri mu mbari. Zibazaje kurya ikofi y'abagabo. Yeah. Sasa yaje hakuno sasa kazungari. Aho DJ Ruzungari. Zanira aho ngaho sha. Muzanira aho ngaho ku ruhande. Kakuteri ku ruhande. Sasa ikigoryi ku ruhande cyakunze imodoka yiwe. Kandi wari yemereye imodoka ya mariage. Yeah. Tangira kumusaka do. Ni ikibandi. Ni ikibandi cyo bakize gisazi. Bayise umugabo utangaje. Pari ya mbere kunakeza zifashe kera. Konaki yamaje kuzisaka kera gisazi. Rangije si ibyo gusa. Akuramo n'ikofi. Iyi byeri maje kunywa urayinyishyurira ndakwiba nurazo nanyishyuriye byeri. Kirangije kirishyura. Bakitse gisazi. Imodoka pari ya mbere kimaje gufata konaki. Mbega ibintu ntangatangaza. Firimira gisazi pari ya mbere maje kwimodoka. Yeah. Sasa hakuno kazungu ntabwo aramenya ko amaje kumwiba. Ntabwo aramenya ko amaje kumwiba. Yewe birima. Komera cyane, komera cyane. Wa mukobwa mwijije ku ruhande. Hakuno arabaje ku ruhande bari kwera umukobwa. Kiriya gisore ni cyande. Ntabwo yarageze no ku ruhande ngo mbere mubonye. Peri ya mbere amaje kwiba. Icyari kimuze ni ukwiba. Sasa peri ya mbere ashaka kugira ngo sasa twere mu modoka ya mariage. Kandi mbega igisore Imana nyagasani urakibonye. Mbega ngo ngiye nke ariko kiranye sore Imana yanjye ibisore bimwe bibaho gake cyane mu buzima. Sasa hakuno kazungu aje ku ruhande. Dore ngo sasa arabona imodoka yiwe. Imodoka yanjye barigemwe araburetse. Sasa gisaza sekamo. Imodoka y'abandi arayiba. Ku manywa y'ihangu. Imodoka yanjye barayijyanye mani. Imodoka bitwaye mu manywa y'ihangu. Peri ya mbere gisazi. Modoka yabonetse saza kureba ikofi y'umuginga. Mbega umuginga we, ikofi yitera umwaku. Ikofi y'ikigoryi yari irimo ubusa. Ntabwo ni gute ubundi ibyana bajya bagira ibyo nta mafaranga ariho. Kartlardan bizim bakkal Murtaza. Nani karita nani iki? Hırsızını kendi ikofi y'umusifira arimo ubusa kwera amakofi nka arakasira. Sasa kuno ku ruhande barakwereka Fandi Muyumbu. Ekiplere anons geçildi. Ibintu nagatangaza baje gutanga ikirego. Turaza kureba kuri footage yafashwe na kamera tuza kuba twabona wibye imodoka yawe iraboneka umwanya muto cyane. Yaje kuregera Fandi Muyumbu. None se Muyumbu? Ben adamı merak ediyorum. Ndibaza kuri uwo mugabo yaba ari muntu ki? Shaka kumenya umuntu wibye imodoka yaba ari nde. Sasa kuno Fandi Muyumbu fata agatelefone ku ruhande. Kayıtları nerede kaldı? Ndagira ngo sasa munebere kuri footage byafashwe na kamera. Polisiniz oğlum. Mumbwire barebe sasa imodoka yagiye gute, abari kamera zo ku mihanda. Barebe imodoka yibwe nande. Sasa Muyumbu ari hakuno ku ruhande. Neza neza ibandi uko ryibye imodoka byose biragaragara n'isura y'ibandi iragaragara. Kumba asanzwe muzi bamwita Gisazi. Izadu bamwita Gisazi. Gisazi ni ibandi kandi batanga order y'imodoka yibwe na plaque zayo. Polisi imihanda yose ibane ko sasa kuno hari imodoka yibwe. Sasa kuno atangira kwiyamagara amatama. Bahakanye imodoka nayibonye iturutse ku nshuti yanjye. Ndi kukuzanje kubatwara muri mariage n'imodoka. Ya yanıyor oğlum yanıyor. Ntugire ikibazo imodoka irahari. Tünele giriyorum arayacağım ben. Imodoka ni injurano. Iyi modoka ni injurano. Kandi nje gutwara abageni. Fere ya mbere Gisazi. Polisi impande zose zabannye. Aratwara jaho. Polisi itangira gukurikira Gisazi. Polisi itangira gukurikira Gisazi. Primira. Batanga plaque z'imodoka ahantu hose imihanda bayibane. Ni ibandi rihambaye cyane. Fandi Muyumbu asanzwe muzi. Fandi Muyumbu asanzwe muzi. Sasa kuno kazungu. Irashaka uwo mugabo. Urumva neza? Ruzungu hakuno kurana bari kumwe n'inkumi yizokeye. Papa mu bwature sha mu bwature hakurya hakuno. Polisi irabana. Bakurikira imodoka y'umugabo n'umukire. Bashaka imodoka y'umukire. Ajya uyu munsi mfite imikasi imodoka. Ya, primira. Modoka tuyikubona imbere y'amaso yacu oba. Bari kwibona imbere y'amaso yabo ni polisi. Ni polisi. Modoka bari kwibona imbere y'amaso yabo. Primira. Uzambaze nzakurikira imbere rero. Amaso kure kare mukimura isogona kurindi. Papa kwanye dukurikira mu cyo wacu gusogona kurindi. Bakunda cyane marabizi. Sasa pili ya kindi cyo kuhana gatamira gusona. Sasa pili ya mbere kiraye kibye imodoka. Telefone dore hano kiba ni muri VIP jaho. Kureba sasa 11 zageze kera. Zanarinze. Kureba mana we uzikora kera mu bukwe imodoka amaje gutunganywa. Pere ya mbere cyambara vuba. Cyambara muri zo nta mpamvu yo kwirwa gikarabe dore bisagisi dobinuka ni Gisazi. We bamwise Gisazi. Nimira. Nuze kuza gukerwa na SMS yamwandikiye ni voice note yamwohereje. Naze kuza kubakirirwa. Mwana tangira guhamagara. Hamagara Matama njye kuri mariage. Matama nugira ikibazo. Ndaje mwana nugira ikibazo ni mu nzira za sha. Ndaje sha. Muvandimwe. O saatte oldu. Ndahagirira igihe nugira ikibazo. Tora ahantu gica do. Wagira ngo inzu kibamo ntabwo ari iyacyo do. Do gica mu idirishya kikamanuka do. Do. Feri ya mbere n'igisazi ahantu kiba pisine kimwe cyose do. Igisazi we byarashaguye. Arakagisazi. Igisazi dore ahantu aca. Bisa nkaho arara atari iwe. Ntabwo urugo rwaba ari urwawe. Ngo ujye kurira. Sasa feri ya mbere igisazi we aca izibinani. Ahantu hose kiba kirebaguzwa. Ni ikibandi gikuru kirenze n'amabandi. N'imodoka y'abandi kibye. Cyaraye kibye. Raka! Icyumba cy'imodoka. Za modoka zihenze. Biliyorum çok önemli ama ndabizi mani kumbe sasa Fandi Muyumbu yataye umutwe n'imodoka y'abandi. Gelemiyor. We akora ububi n'ingezi cyane ntabwo aribuze ko yaboneka. Amirim, kertenkelenin kullandığı araçta henüz temas sağlanamadı. Twari twamufatishije Gisazi ariko twabashe kuba twamubona irengero ryiwe. Ni gute yabacitse kamwe mwamubonye? Yakalanana kadar. Nibuze kukwira muri ijoro. Mutaraza kuza ko mwabona. Hadi bana haber. Ahantu hose mu posting buri kimwe cyose menyesha amakuru abapone abapolisi bose muri make mubane. Imodoka irakenewe. Ni Gisazi sha yarabazengereje, yazengereje polisi baramuzi ko ari bane rikuru. Bahora bamuhiga gusa wapi. Sasa hakuno Fandi. Dore imodoka ngiracaho. Hakuriya modoka se wagira ngo niyo kumbe niyo. Imodoka iri guhigwa dore na plaque yayo. Ni imodoka iri, iyi modoka ngiraco, iyi modoka y'injurano. Sasa feri ya mbere kini cyabaye gisasi yaje kwambara umugabo urahangasha undebere filime gusa araza guseka imbavu zirashya. Ariko ntabwo ari gutyo bambara karuvati, ntugire ikibazo. Ekipler kalacaksa kıyafetlerinizi paket... Sasa Gisazi yiyemeje ko serivisi yose we atagomba kujya yishyura buri kintu cyose muri isi yakigize ubuntu. Imodoka Değil mi efendim? Gerek yok. Oya, ntacyo bitwaye. Kıyafetlerimi çok... Ntabwo nshaka kugerageza indi myenda, ntabwo nshaka kuba nagerageza, ndagomba niyingire Gisazi. Efendi affedersin. Nta munyihanganire. Ödemiyorsun. None mugabo kwibagiye kwakwishyura, dore kiragenda kitishyuye, kigenda kitishyuye, kigenda kutatwishyuye wa muntu kirabihorera. Sisiteme iriho ni ukutishyura iby'isi byose Imana yarabiduhaye. Gisazi yinjira mu cyumba cy'umuzungu, ntabwo yishyuye, yanze kwishyura, basigaye bumiwe. Uriya mugabo ni we buzima abaho, abaho atishyura. Kele kertenkele. O Mana nyagasani, sasa furi ya mbere ku ruhande kino cyabaye. Twakiriye muri birthday cyangwa kimwe mu isabukuru y'amavuko ya Zehra. Şu adamın peşine. Ya sasa hakuno muhima afite umuryango, afite umugore ndetse bakundana cyane. İstanbul'daki Gusa umugabo ahora ahangayitse umugore, hakuno bahora mu ntonganya kubera ko umugabo ahora akora akazi buri munsi, ntabwo yita ku mugore, yita ku inshingano n'umugabo. Bu sefer olacak. Iteka ryose umugabo ahora mu ntonganya kubera ati akora akazi ko mu gikoni. Umugabo waje kudekora imodoka, akora imodoka ya mariage, ya modoka Gisazi yazanye y'ibande yibye. Bir çiçek bir çiçek tak. Indabo hakuno bazidaguye buri kimwe cyose ziramye, ntabwo ngenzi zikunze bana. Allah Allah. Mana nyagasani, mana nyagasani, mbega umuduga bazanye hakuno, bazanye imodoka itangaza shaho babipolizo bari ibintu byose bipanze uyu munsi. Matama arakora mariage ya. Yani şurada. Imodoka ni agatangaza, urumva biriya nayiguze za Mombasa na za Dubai, urumva iriya modoka. Normalde 5000 lira. Ama siz yabancı değilsiniz. 3500 lira. Sasa hakuno urabasizanye n'abashaka ifaranga, ashaka 5000 gusa. 5000 nibyo nshaka kukirisakasaka do, nta mafaranga kigira do, gihora gitwara ibyo gusa. Nibagiye ikofi yanjye do, gusa mfite perime yanjye, ibu yitwaye ni mbona 5000 zawe. Ntuzi perime gute kandi nshaka amafaranga. Padiri Senkemira ashaka kugira abanze amafaranga basezeranye. Ni igiteka mutwe jango kimuheze minoza seransi yiwe, ajyemeze perime yiwe. Olur mu hiç ruhsatsız yola çıkılır mı? Ntugire ikibazo, amafaranga azaboneka wumva. Bak çıktım. Kandi ubwo kizamwambura. Elimde bir şey oldu. Gel de şimdi trafik polisine ruhsatı benim çiçekçide unuttuğumu. Wowe ntugire ikibazo kabisa, ntugire ikibazo. Adamların Kora mariage, ibindi biraza mu nyuma. Ibindi biraza mu nyuma. Valla vallahi. Sen var ya. Harbiden tebrik. Ahubwo perezida turumvikanye ibyahiye. Yureka umusivili, mureke yure. Hayırlı işler abi, çok sağ ol. Ya. Ruhsatı bırakıp gidiyorduk az kalsın. Al kardeşim, eline sağlık. Ugire akazi keza. Hadi bak. Peri ya mbere kwana baje kudekura imodoka. Bari baje kudekura imodoka. Ahanga niho batunganyiriza imodoka, nabwo kigiye kitishyuye. Uriya mugabo ni uwahiye. Patron ilk defa Nanjye ntabwo muzi. gördüm. Ahubwo ndibaza ukuntu mwizeye kwambara izi ndabyo akazijyana n'imodoka bakayidekura kikagenda kitishyuye, aha kabiri kigenda nawe kitishyuye. Bahsini hiç duymak istemiyorum. Ntabwo nibaza mu mutwe ijoro ryose iyo turyamye mu buriri uhora utekereza ngo Gisazi Gisazi Zehra'nın doğum garacitse Gisazi gününü mahvet. n'uyu munsi ngo Gisazi yabaye Gisazi, fane muyumbu yabuze Gisazi. Defalarca kovulduğum Kino ngazi iteka ryose maze imyaka myinshi amuhiga, gusa yabuze irengero ryiwe, yumva ngo aribye ngo aracomotse aragiye. Umugore aha yataye umutwe. Olur. Hale alttan almasına alayım ama hiçbir şey değil. Hasi n'umwe mugore mwiza niyo twagumanira ryose n'ubu ntacyahinduka. Göreceksin. Ntacyahinduka azatuza ari uko afashe Gisazi. Akşam beni kovacak olursa Basi nyemera rino joro gusa. inan yemin ediyorum bir daha oraya adım atmam. Yamubonye kuri footage kuri kamera. Olacak olsa Zehra bizi Basi Zehra dutumye mariage mwibusaba kuri amavuko ikatuza kuba turiyo basi. Sogokuru ataza kurakara. Kuzuku. Olmaz diyorum. Ndavuze hoya. Hakuno sasa ari muzeru Runyombya. Runyombya. Kutusu bu eve adımını atamaz. Ama dede ben onları zaten davet ettim. Ariko niryo wabatumiye. Davet mi ettin? Wabatumiye? Cyane disi gatinya sekuru wako. Siz bunu nasıl yaparsınız? Wari buze kwakira muri make niko giye kugisabwa amavuko. Kwakira urucyaro ruturutse kuri ngewe. Davet etmem mi? Nakubwira nuse kuza gutumira mushiki wawe. Yalnız davet etseydim. Ariko yababara ni gute nabuze ko namutumira akaza wenyine. Ibyo urabizi. O adamla evlendiğinde uzi uburyo mbabaramo. Üzdüğünü o biliyor mu? Ya. Dedeciğim. Ushatse kuvuga iki? Yani. Sogokuru. Olmuş bir kere. Mbwira. Bir kere. Cyabaye utazi ni iki? Uzi ikizaba iyi ni sekuru yiwe. Olmuyor. Bıraksın gelsin. O adamdan ona fayda yok. Sasa agira ibikabyo byinshi ni Runyombya. Ni Kanyombya neza neza. Kalmış adam hakkında nasıl konuşuyorsun ya? 5 ay 23 gün. Tamı tamına 173 gün. Sen dedemin günlerini mi sayıyorsun? Hayatım sen hep sayılı günleri var demiyor musun? Ne? Ya nasıl böyle konuşuyorsun? Sinzi uburyo nabivugaho, sinzi ikintu narenzaho. Bizim hem annemiz hem babamızdı, her şeyimizdi. Gusa mama buri kimwe cyose bose ni agatangaza, umunsi baza kuba bahari nk'umuryango. Sayıyorum diye bana kızıyorsun ama hani sen de ölmüş gibi konuşuyorsun. Tamam yeter artık ya. Birahagije basi, tureke gutongana, igihe twatonganiye ntanarushye. Kırma beni. Basi sogokuru wirakara, basi mbabarira. Okay, ndakubabariye. Ya. Peki. Ndakubabariye kuzukunu. O herif yatsın kalksın. Ariko reka umutarama adasenga, urumva? Sana dua. Ndasenga buri gihe. Urumva ishara. Bunu atamazdı bu eve. Nta musore uzemgera winjira mu nzira muri nyubako atera intambwe ngaje kugutwara. Ntago azigera azanga atera intambwe azantware. Zisi muzehe ku ruhande atinya ko umukobwa bazamujyana agasigara wenyine. Zera. Nta kuzukuru Zera. Bir adamla evlenirsen inan. Uramuka wimariye n'umugabo umeze nk'uriya nzajya mu gituro. Aa dedeciğim misafirler gelmiş ben. Bisa nk'abashyitsi batangiye kuza akajya kubitaho. Babaretse kuzukuru. Babaretse kugenda. Ni sekuru. Konuyu hemen değiştir. Uhindura ibyo twaganiragaho. Banza unige amatwi neza witonze muzandiseriye. Konuyu yazsam hemen geçiştiriyorsun. Dedeciğim misafirler. Kajya kureba abashyitsi. Otur. Oya yicarire yicarire. Otur. Icara. Abashyitsi baraza gutegereza. Ama ben bekleyemem Zehra. Ariko ntabwo nabasha gutegereza Zehra. Ndetse bakuzukuru kiwe. Ölmeden evvel seni nasıl nshaka kubona niba umuntu urimo. Sana emanet ettiğimi görmek istiyorum. Nshaka kubona kugira uburyo budasanga mbere yuko mpfa. Gözüm arkada kalsın istemiyorum. Ntabwo nshaka amaso yanjye ireba inyuma. Benim hayatımda kimse yok ki. Ariko nanjye urabizi nta wundi muntu ufite mu buzima bwanjye. Şimdi yok. Ne zaman? Ya. Hep böyle hercai mi yaşayacaksın? Zehra. Zehra. Evlenmek için. Basi mbere yuko ukora mariage uzabanza urindire mpfe ubundi ubone kwimariya. Dedeciğim Allah korusun. Gute sogokuru bavuga amagambo nk'ayo? Mutlu bir şekilde. Niba ugira ngo nzapfe nishimiye, icyo nicyo cyifuzo cyanjye cya nyuma. Benden son arzum. Dede. Ceceka. Muzehe kuri anagira ngo umukobwa w'umwuzukuru we muzehe naramuka apfuye aribwo azakora mariage. Nta kindi kintu ushaka kugira ngo tuganire. Nibwo si Mariya. Efendim şef. Ndakumva Matama. Neredesin? Uriya mani imodoka iri hehe? Imodoka kiri kuyizana. Demiyorum kardeşim maalesef ya. Mwana ufitiye ikibazo. Adam satılır satılır. Sen adam satarsın ayrı. Mani utuma nuza mani. Günü satılmaz be kardeşim. Ubukwe niburangira imodoka itaragira biragenda biti. Geldim lan geldim aslında. Ni mu nzira nza sha. Ama. Nereye Ni mu nzira nza. Yememiş halim bu mu? Imodoka nayizanye yashizeho n'iby'abageni byose. Hadi geliyorum tamam. Ndaje turasubira mu nyuma sha. Feri ya mbere nakindi cyo ku ruhande. Zehra neredesin? Zehra, wahoze he? Abantu bose bategereje hanze. Ne bu surat böyle bir karış? Wabaye iki ko umuntu utishimye? Ntabwo abashe kumesha sogokuru wawe. Nabikoze. Nawe araza kuza nawe ukiraza kuza bayaza. Sorun nedir? Aze ko ngo ikibazo gihari. Dedem ölmeden önce evlenmemi istiyor benden. Ben sorun nedir? Ese ko wagira ikibazo gihari? Dedem. Sogokuru. Dedem ölmeden. Sogokuru arashaka ko ngiwe. Önce evlenmemi Nzi Mariya. istiyor benden. Mbere yuko apfa azakora mariage. Ben de bir şey mbere yuko apfa. Yeni bir şey yok yani. Bu defa çok kararlıydı yenge. Ya. O kadar kararlıydı ki. Nicyo cyifuzo cyiwe. Ajya uzakore mariage mbere yuko apfa. Ne yapacağım ben? Icyo cyifuzo cye cya nyuma none ngo nikirajya ngo ni mariage direct aka kanya byose. Misafirler seni bekliyor. Abashyitsi baragutegereje. Shaka gukora mariage kugira ngo sekuru we yishime. Shaka kuzabona abuzukuruza. Nüveye bak sen. Biricik torununu evlendirmeden öbür... Sasa kuri urupunsi nawe. Abashyitsi ni benshi. Umukobwa ageze isabukuru y'amavuko. Yagize ikidodo. Hano ni agatangaza. Abantu benshi ni bahari ni benshi. Sorma canım ya. Sabahtan beri ne giyeceğime karar veremedim. Dön bakayım. Hindukira turebe. Arahindukira, yambaye intangatangaza. Yani dedemin hatırı olmasa yemin ederim bir Ya burada durmuyor. Bari ni benshi cyane. Sus. Ceceka, funga umunwa. Çağatay gelmiş. Mana nyagase, na Taye yaje hakurana igihugu bita Taye, gikundwa n'abakobwa cyane. Kajya kureba Taye, ajya kureba Taye. Sen mi davet ettin? Watumiye na Taye? Ben değil de kendi kendine. Bisa nkaho Taye ariwe witumiye ubwe, nawe yaje kuba yaza. Ushatse kuvuga iki? Doğum gününe ben de gelip. Yansigira ngaza kuza kuba yaza, agomba kuba ari muri birthday ya Zehira ya. Yaptığını biliyorsun ondan. Njye ntabwo Taye mukunda. Niye davet ediyorsun? Kuki mwatumiye Taye kako kurana nawe kugishimira Taye? Olacağımız hayır mı deseydin? Hasi bitwaye iki abizi kuri rutaka? Pes. Yani gerçekten Ya. Çağatay. Mbega Taye, muraho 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 Taye. Ku ruhande bisa nkaho ari igihe dukunda igikunda inkumi cyane. Güzel oldu. Cya Taye ya. Melis'ciğim Ah, reka ngire ikintu nkubwira. izinle bir doğum günü kızına merhaba diyeyim. Shaka kubona muri isabukuru nziza y'amavuko. Ibi ni agatangaza. Cyataye kiza hakuno ku ruhande, kiza kureba Zehira aho umukobwa ari, kiza gisatira pole pole Zehira. Doğum gününe davet ettiğin için teşekkür ederim. Ndagushimiye cyane ko hano mu isabukuru y'amavuko. Çağatay Bey. Urakaza neza Taye. Ablamla eniştem geldi. Siz sohbetinize devam edin. Bisa nkaho ku ruhande bane batangiye kuba baza. Munyemereye turaza kongera gusubira mu nyuma, ajye kubitaho. Sasa kana ngumane hakurya bisa nkaho gakunda Taye. Hakuno sasa ya modoka bibye hakuno, gisozi yibye yaje hakuno umusamari yaje. Dore imodoka ni umuduga shaho, filime ni umuduga. Dore matama ye kwata bukwasi kwata rirdo. Kardeşim sen ne yaptın, bu benim hayatım Mani, wakoze ibiki mani? bile pahalı ya. Wazanye imodoka iva mu nzozi zanjye gusa mani, imodoka najye ntekereza narabona mu buzima bwanjye, imodoka irahenze cyane ya. Ibintu ni agatangaza. Félicitations mwana. Cyarebye imodoka cya hakuno cya matama cyarumiwe. Dore umugeni hakuno dehasi abona ko agiye ahantu hagiye ari mu mafaranga byaye ko ari mu mabandi, yigiriye mu mabandi, ageze mu mafaranga. Umugeni yari yajujamye atari kubyina, ariko yatangiye kuba yabyina. Do aha ngaha abantu barahari, igisasi hakuno nta bintu byinshi. Dore hakuno imodoka ubwo yabonetse ni ukubyina mpaka bukeye ya. Geldiniz. Mbere ya mbere hakuno sasa. Sana senin bir şey Hindukira turebe. canın mı sıkkın, yüzün düşmüş, bir sorun yok değil mi? Ibintu ni agatangaza. Jack parti hazırlığı. Numva ameze nk'urananiwe cyane. Yorgunluk sadece. Tabii canım. Sen dedemi ikna edebildin mi? Niwo wumvishije so kuko tugira basaze, ntugire ikibazo, nabikoze. Bir saniye, bir saniye. Ya sasa hakuno fande muyumbu nawe. Hale, bak bir sorun varsa Hari ikibazo cyaba gihari se? Ya hayır canım, hiçbir Oya, nta kibazo gihari. sorun çıkarmazsan sorun yok. Değil mi? Ni fande muyumbu nawe hangana ugize umuryango hakuno, nawe ni umunyamuryango. Eniştemin canı bir şeye mi sıkıldı? Hiçbir şey yok. Yine sabahtan beri kertenkelenin peşine düştü. Kertenkele. Ntumbwire urahangayitse. Bu sefer kesin Ngo gisazi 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 yabaye igisazi. buraya Ahangaha gisazi yabaye igisazi. Ay Ünsal, kaç senedir aynı şeyleri söylüyorsun ya. Ay ben anlamadım. Kertenkele yakalayıp da ne yapacaksın? Ntabwo ndi kwibaza icyo kuba twakora, bino ni agatangaza. Kertenkele değil, bildiğin insan bu. İnsan mı? Öyle bildiğin insan değil. Çok acayip bir hırsız. Çok. Ahangaha gisazi ngo ni umujura w'akatara. Dore gisazi, dore niyo bari kuvuga hakuno ku ruhande yatejeje umutwe afande muyumbu, ntabwo akiryama. Gisazi ni ibandi rikuru ririba amafaranga rikayashyira abaturage kandi gitabara abaturage ya. Allah aşkına Zehra, sen şahitsin. Yani kertenkele mezunu ben mi açtım? Umunsi umwe nabonye igisazi nibwo nzashira umutima hamwe nkatuza. Sen açmadı, ben açtım. Ntabyo twabikora nyine, nta kazi k'abafande nyine. Gisazi ahangaha ku ruhande yatejeje umutwe muyumbu ya. Feri ya mbere ahangaha barabyina, ahangaha baracinya umuziki kugeza tondo. Ya. Ahangaha uyu munsi wari isabukuru y'amavuko disi ni Zehira nyiramwiza Ya, umukobwa ni mwiza, ni keza mwa bantu mwe. Teşekkür ederim. Ndagushimiye cyane sogokuru nyiramwiza Ya. Sen de bana nikahlanarak en büyük hediyeyi vereceksin. Imana idasanzwe njye uzampereza nuko uzakora mariage kwawe disi. Muzehe ku ruhande urashaka ukazakora mariage, azakora ubukwe. Gisazi uwibye ahangaha ku cyombo, dore fana ahangaha mu gimbora ku cyombo yumva Gisazi. Gisazi yabaye Gisazi. Görüyorsun değil mi? Gisazi yabaye Gisazi, yabaye Gisazi. Fana ahora nawe. Başarı ve mutluluk hep senin olsun. Çağatay'ı etkilemek için nasıl da cool davranıyor. Gıcık. Ya. Canım. Yo. Ederim. Bino ntabwo atangaza. Ekrem Bey'in gözü ondan başkasını görmüyor baksana. Reba ahangaha akanyombya, dore kiriya muri hakurya ni fane muyumba. Ya. Hakuno do. Tayahereza akamiti kwanga ngombwa kandi gasanga gakunda tayi do. Etrafa ışık saçıyorsun Zehra. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim Çağatay. Isabukuru y'amavuko urakoze cyane tayi. Hakuno zogo dore sekuru burya ari kuramo yapfuye modo. Urasoma mwuzukuru. O bir, bu iki, bu da güzel bileğinize. Hakuno Gisazi uri kubasezeranya. Dore amafaranga niyo yabageze karuvati yayo. Iyi niyo mali dore bakoze karuvati y'amafaranga do. Dore ibifaranga bagiye babidodadoda do. Ni imana buri wese afite icyo afite kugira gitanga. Ünsal enişteme hoş geldin demeyecek misin? Haza gusa ngo utishimiye onkire. Buyurun. Onkire ni muyumba hakurya. Kovmuyorum ya. Ntabwo ngiye bamushaka cyangwa onkire wawe nawe manyishaka ku ruhande. Igihe uragihuza iteka ryose ahora na Gisazi. Gisazi yabaye Gisazi, Gisazi yabaye Gisazi. Iyo nyumvise Gisazi ata umutwe. Gününü kutlasın diye ne güzel oldu. Onun kutlayacağı yoktu yoksa. Ese ko tutari gusereburamo. Ne mutlu görünüyorsun. Ya. Boşanmaya mı karar? Urunyobya hakuno. Ese muzana divorce ryarira. Ko nzi ko Gisazi bahana divorce do. Ya. Yo gutuvuga gutyo sogokuru. Ya lütfen. Hako basi mwiyunge basi mwige gutongana. Musun adam kafa. Mba, njye ntabwo mbashaka kumvaga aramfurira namubwira ibigambo nka biriya. Ndi no kwibaza icyatumye nzanga. Ntabwo bumvikana. We ntabwo aramfurira rimwe. Ntabwo bumvikana habe na gato. Hakuno Gisazi yaje ku ruhande. Na ya modoka y'abandi bibye. N'amatama. Ya kardeşim ben Mwana. hakkını nasıl ödeyeyim? Sinzi buryo icyo nakwishyura mu mana birarenze. Saçma sapan konu. Ivuga ubwo ry'amatama. Şimdi bak kardeşim. Urabizi muvandimwe. Masrafları öden Iyi hoteli irahenze ntugire ikibazo. için keyif. Gusa na sheri wawe mugende mwishime mujye muri hoteli idasanzwe. İki Mwana nagushimira inshuro magana nzagushimira kweli. yürü yürü yürü. Bazanye ahangaha muri hoteli y'inyenyeri 5. Tekrar mutluluklar dilerim. Mukazana mwongere mwishime kweli, mwongere munezerwe. Bongere banezerwe. Keyfinize bakın hadi. Ya. Tut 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 gelinliği tut. Ucunga ibyo bikanzu, ibyo bikanzu, ibyo bikanzu. Nabifashe dore matama hakurya. Nabifashe bugiye bugiye bugiye. Tuza. Pirimira. Dore fana ahangaha mu gihugu n'ubwo abahari abahari adahari. Apfa ku ni amakuru ya Gisazi, Gisazi yabaye Gisazi kuri fande. Maalesef izini kaybettik komiserim. Twakomeje kuba twamubona Gisazi ntabwo turamubona, ntabwo turabona imodoka. Tamam anlaşıldı. Ndakumva roja roja roja. Ulan kertenkele. Ikigoryi ngo ni Gisazi. Aho nagifatiye sha nzagikanda. Diye girdin. Nzagishyira muri gereza ubuzima bwacyo bwose. Neler oluyor ya? Tülin Kinyemera hakuno. doğru mu? Sen niye bana hiçbir şey anlatmıyorsun? Ablacığım ölmeden önce son arzum bu dedi. Ben de ne yapayım? Sogokuru mana yanjye ari icyifuzo cyo yambwiye ngo arashaka kugira ngo nzakore mariage azako uzabona amuzukuruza mbere yuko apfa. Olmasa seninle evleneceğin yok. None gute utakwimariya. Ay yapma lütfen ya. Hakuno ntabwo arabona uwakunda kurya basi bakora mariage nezeze sekuru wewe. Konuşma. Ntabwo arabona sekuru arunga ati mwuzukuru wanjye wakoze mariage kuko wambabariye. Sasa Gisazi ataha ahantu yurira. Gisazi we ataha ahantu yurira wagira ngo ataha mu rugo rutari urwe do aca mwirido. Umugabo ari ahangaha aratangaje do. Numbaze nyiri iyo nzu ninde? Bisa nkaho inzu atari iyacyo do. Kizakora kikirebera udusobanuye. Ikigoryi kira. Gukira biraryoha. Kugenda mu modoka utaguze ukaba mu nzu utishyura. Kikanywaje kitaguze. Mbere ya mbere aho Gisazi ari hari undi waje mu modoka. Bisa nkaho nyiri inzu ari bwaje sasa. Nyiri inzu. We ariyizeye nyiri inzu sasa. Kaza asanga ikigoryi cyarinjiye mu nzu yiwe cyarayikabye. Pirimira, ikigoryi cyarinjiye mu nzu y'abandi. Dore cyagiye mu nzu kitagera ku borosa kiritaho nyiri inzu yaje sasa. Nyiri inzu bamwita Burakari. Ikigoryi cyapfapye inzu y'abandi kigira icyayo kiraririmba inzu yanjye. Ntabwo aramenya ko inzu yari umuntu wayinjiyemo. Ni Burakari Burakari. Ntibyandenzeho hari umuntu ubona afite inyatsi y'ibibazo shaho. Ntibyandenzeho. Abantu usanga ibibazo byarabakasiye umugabo ari gutekereza cyane afite ibibazo bidasanzwe. Ntibyandenzeho. Byandenzeho arangije. Fata akabunda ka pistol, aragakokinga. Filime nta gatangaza jaho byandenzeho. Disi yamunaniye, dore gisasi byandenzeho. Niba nyir'inzu gusa ntaramenya ko inzu sasa ari umuntu urimo. Sasa gisasi ntaramenya ko sasa mu nzu ari umuntu urimo. Byandenze hagiye kwiyahura, byandenze hagiye kwiyahura. Gisazi byandenze ari hakuno akubitana n'umuntu mu nzu ye. Kigo ry'uburiri riri mu nzu yanjye. Arıyorsun ulan beni. Urinde gukora iki mu nzu yanjye? Nagiye kwiyahura. Evimiz olduğunu bilmiyordum ben. Ntabwo nari nzi nyir'inzu. Gayet tabii. Urakora iki mu nzu yanjye? Naraje mbona inzu irimo ubusa, nta muntu ubamo, mpitamo kuyiberamo. Ninde wakuhaye inzu yanjye? Vallahi kimse göndermedi. Nta muntu n'umwe ugeze anyohereza. Ukorera nde? Ukorera nde? Çalışmıyorum. Nta muntu n'umwe nkorera, nakorera ku Mana. Arimo nabonye umuntu asasira nta kintu atavuga. Urimo kunyinisha. Allah abi, ben bu halimle sizinle nasıl dalga geçerim? Ni ukuri nta muntu n'umwe nkorera. Nawe kabisa. Silahı bana doğru doğru. Ni ukuri ntabwo yizeje umuntu hasi. Dalga geçmeyin de bir yere. Mbabarira, mbabarira. Nakora ibintu bituma wishima cyane. Iki kibunda giteye ubwoba. Ni ukuri iyo umuntu ashira hasi. Ben en kralıyla dalga. Uraza gutuma nishima mwami. Kralıyla dalga geçerim ulan. Hari gituma wishima mwami. Keyif alamazsınız yani, onu demek istiyorum. Ne biçim bir tipsin oğlum lan sen? Uri muntu nyabacyuza mu nzu yanjye. Benim bornozumu gibi. Çıkar lan o bornozu. Kuramo ibyo byenda byawe. Akuremo n'inuza ya. Nkuramo. Ushaka nkuramo. Yikuramo. Utangatira kigiye gukora birimira. Ibyo ushaka byose ndabikora. Ayiwe utanasa, utanasa n'igisasi. Ulan. Ayiwe. Hırsız mısın nesin ulan? Kina kazi uri umujura. Abi hırsız da çok Ni gute naba ndi umujura? Ntabwo ndi umujura. falan değilim. Ntabwo ndi bandi, ndakubwiza ukuri ntabwo ndi bandi. Kaldım Ntabwo nigeze mena imiryango y'inzu yawe. ama hırsız değilim abi. Yani Nawe maze iminsi mike cyane. girdim israf olmasın diye. Yaraje nsanga nta muntu ubamo, bituma nza kubamo nanjye. Bugün yarın sabah da Naze mu musibe ejo. yapma gözünü seveyim ya. Basi mu gitondo ndagenda. İstemiyorsan hemen giderim ama abicim ben. Niba utabishaka reka ngende aka kanya. Sasa hakuno byandenzeho hari puti muguru yabonye. Iriya puti ihagaze iri hariya urayireba. Uriya ni umugore wanjye. Ne abi? None ni iki muvandi? Sen masın oğlum. Iyi puti iri hano. Ama şeydi yani. Ne resmin mutluluğuyla Mbega umugore w'agatangaza. oraya astım. Çivi orada vardı o yüzden astım. Yoksa başka yere de asardım abi. Bu karı beni aldattı. Uyu mugore wanjye yanciye inyuma. Yanciye inyuma, umugore agiye kwiyahura kubera ko umugore yamuciye inyuma. Bir adama yapılır mı bu ya? N'ubundi ni umugabo nyabaki. Bir adama bu ya. Ah be güzel. Ubundi uzamugomeze nkanjye. Humura mu batangira ngo binadaza aho binani ni bande. Bande! Ritari mutunga imbunda ni bande. Burada mıhlarım abi. Yakuma ndatangumena. Sasa hakuno byandenze araseka. Ne diyorsun lan sen? Ununze imbunda kina ngazi. Ulan tetiği. N'ubundi usanze nendaga kwiyahura haburaga gato cyane. Ahubwo mfashije kururimba rutunda se. Ndasa ndashaka kwiyahura umugore wanjye yanciye inyuma. İntihar etme gözünü. Oya wikwiyahura we. Umva ndasa. Ndasa. Byandenze ashaka kwiyahura. Shaka kwiyahura ngandasa. Lan bilirler. Abi dur. Abi dur. Abi. Shaka kwiyahura. Isasu riranusura. Ryaramunusuye. Dore ngo sasa aramena byandenzeho. Abi yapma gözünü seveyim. Dore ngo sasa isasu riramufata. Kumva yarangiye kera. Ayiwe. Sen ne yaptın şimdi? Ndaza kwitwa ninjye wamurashe. Ndumva akiri muzima. Ndumva akiri muzima. Doğduğum yeri. Yaşıyor. Abi tamam. Yaşayacaksın. Yaşayacaksın. Sasa panga agende mbere yuko polisi isa. Agiye kugira umutima uramurya. Umutima uramurya. Kamamagara ambulance wenda. Ahamagara ambulance. Bütün manyaklar beynimi bulur ya. Polisi arangije afata agatelefone atabaza ambulance. Siz manyaksın sen anlamadım. Kino kazi nakoze icyo arangiye kugitabariza. Alo. Alo. Ambulans lazım. Ambulance irakenewe byihutirwa. Arangira. Ngiye kubaza adresse ako kanya piri ya mbere ambulance yasiza. Ntabwo kiri kure kitse ibyo wapfa kireba uburyo situation zimezemo. Uwo yarashe. Ya. Piri ya mbere gisaza cyane cyo kimuzungu yendere ya modoka y'injura nudo. Ya. Piri ya mbere kiri cyabaye byanenze bamushize mu modoka amujyane kwa muganga. Aracyari muzima, isasu ryamunusuye ntabwo yapfuye. Ya. Sasa kuno gisazi akurikira imodoka ku ruhande. Peresitasiyo sha mwakoze umukwe. Ariko peresitasiyo abona plaque ihuye neza n'imodoka bari gushakisha. Tugenda gitanga amafaranga akeza. Dore imodoka y'igisazi we, gisazi we. Polisi irabizi ko ari igisazi. Polisi zose zisara. Niryo bandi rya mbere rikuru muri uyu mujyi. Gisazi yabaye gisazi. Hakuno panda hari. Pande muyumbu. Ne? Nerede? Mubonye gisazi? Şimdi Turani yari muri big birthday. Ugeze kandi gisazi arabonetse. Acil çıkmam gerekiyor. Gisazi arabonetse nagiye. Hako gisazi buri kanya shari muri sasa hakurya dore kajya ukuntu bareba dore unyobya hakurya. Canım kusura bakma çok özür. Ngomba kuba nagenda wihangane. Gerekiyor. Bu benim için çok önemli. Nta kazi k'ingenzi cyane kandi ngomba kuba byaba. Uyu munsi nafata gisazi. Ngo gisazi. Nereye gidiyor bu deve? Nicyo kijyambere ku ruhande. Ya, turi ya mbere kwani polisi yapanuye. Gisazi n'igisazi bashaka kugira bamenye ibijya mbere ku ruhande. Agaze noneho ndabicikira era. Polisi buri munsi rimwe ruka gusa ntabwo ajya imufata, barabizi ko ari ibandi rikuru. Tam niye böyle apar topar gitti? Bilmiyorum yenge. Ageze nanjye ntabwo mbizi mukazana. Ben diyordum da inanmıyordun Zehra. Gördün mü şimdi? Dedeciğim, enişten... Birumvikana anti onkire ni lieutenant yarambaye cyane. Belki acil. Rero abaka niko kazi yahisemo agomba kuba yagakora akana kagenda mu buryo byihutirwa. Bir an evvel bigaragara ko azanihutirwa gukora divorce. Acil bir şey olamaz. Niba atabasha kwita ku mugore we. Anlamıyorum. Ariko njye ntabwo ariko mbyumva mbisobanukiwe. Nasıl istiyorsun? Ese uragira ngo sasa zitera azakore divorce? Evlenmemi istiyorsun. Sence kandi njye azakora divorce njyewe nimariye. Yok mu? Kuri bwa byaha bihuye. Kanun adamıyla evleneceğine kanun kaçağıyla evlen. Tazimara n'umugabo umeze nka we. Umugabo umeze amuyumba bazakunda cyo kuzikurikira bakunda cyane murabizi. Ndatwe ikomeze rero. Turacyari The Amazing Man, umugabo utangaje ko tukiri uyu munsi.